Ikaza none mu gikoni cya udahogora. Uyu munsi ngiye kubasangiza uko ushobora gutegura ino deseri. Ni deseri yoroshye cyane kuyitegura, gusa bisaba kwitonda utuntu tumwe na tumwe ukatwitaho, ubundi ukaba ushobora kuyitegura ufite abashyitsi, ufite ibirori, cyangwa se wibereye mu rugo ushaka kurya neza, ushaka kwifata neza, ugakora akadeseri keza. Ngira ngo murayibona, murabona ko ntabwo ari ibintu bisukika, ni ibintu barisha ikiyiko bikaba bimeze nka gutya. Ushobora nyine gukora ukoresheje ama flavor atandukanye. Ngira ngo murabibona, bimwe birasa umweru, ibindi birasa umuhondo, mbese bifite ama layers agiye atandukanye bitewe n'ibintu uba washyizemo. Hari aho umuhondo n'umwembe, hari aha shokola nyine ni shokola, aha hejuru akaba ari amata gusa. Ngira ngo murabibona ko yikoreje n'ikiyiko, ni uku nguku ubisamura. Rero ngiye kwereka uko ushobora gutegura ino dessert nawe. Mu byo wakenera rero harimo ino custard powder. Custard powder nyine banayikoresha bakora pudding. Rero turanakenera gelatin, habaho n'iyagafu. Iyi ngiyi irimo utuntu tumeze nk'impapuro, haba harimo udupiyese 12. Turakenera n'amata, dukenere isukari, ndetse turakenera n'ino panu turi bujye tubitunganyirizaho. Mu gutangira rero ndafata ya gelatin, noneho nkuremo utuntu dutanu. Urabona ko ni utuntu tumeze nk'udupapuro, hanyuma ukadushyiramo hariya. Habaho na gelatin y'agafu, noneho ukaba ushobora gufata nk'agapake kamwe cyangwa tubiri bitewe n'amata ugiye gushyiramo uko angana, cyangwa niba uri bukoreshe n'amazi, kuko ushobora gukoresha n'amazi. Hanyuma rero hano ndashyiramo nyine kari agapaki kose, akangaka gapima igice cya litiro, udushit utukatu tw'utudupapuro dutanu twa gelatin. Hanyuma ukaba upfundikiye, urindira iminota itanu mbere y'uko ushyira ku ziko. Ntago ugomba guhita nyine ushyiramo utereka ku ziko, urabanza ukarindira iriya gelatin ikoroha. Rero tugiye gukora layers ebyiri, cyangwa se tuvuge ko ari ama etage abiri kuri dessert tugiye gukora. Hanyuma ukareba imyembe ihiye bihagije kugira ngo nyine ize kuba ifite uburyohe, hanyuma ukagenda nyine uyitunganya. Nitumara kuyikata neza turese tuyicisha muri blender ivemo tuwite umutobe. Se ntago ari umutobe kuko nyine biba bifashe, ntago ushyiramo amazi, usya umwembe nyine uko wakabaye. Hanyuma ushobora no gukoresha nyine bitewe na dessert ushaka gukora. Ushobora gukoresha imineke, ushobora gukoresha ibinyomoro, ushobora gukoresha freze, ushobora gukoresha wenda amatunda. Bishobora guterwa nyine nuko ushaka gutegura ibintu byawe. Gusa ingi ngenge kubereka ni umwembe, noneho bikanaterwa n'amabara ushaka gukora. Ushaka gukora ibara ry'umutuku, ushobora gukoresha nka betrave ukayishyira mu mazi nyine ugakuramo kari akabara kayo ushaka nyine kwikorera ibara. Ari ibintu byoroshye. Murabona ko rero wa mwembe maze kuwucisha muri blender uraseye neza, ariko urawusya ku buryo uba mbese nta bintu by'utubumbe birimo, ku buryo biba bimeze neza cyane. Hanyuma rero murabona ko ya gelatin isa nkaho yoroshye muri ya mata. Hanyuma rero ukabona gushyira ku ziko. Aha ngaha turi ni ku ziko, urabona ko iri kugenda iburirwa irengero nyine muri aya mata. Uko ubushyuhe bugenda bwiyongera, igenda iburirwa irengero, niyo ituma biriya ya deseri nyine ifata, ntikomeze ngo ibe amata gusa, byashya bigafata. Hanyuma rero ugashyiramo n'isukari, ushobora gushyiramo bitewe nyine n'isukari ukunda. Hanyuma rero ukagenda ushyiramo rwa ruvange rwa wa mwembe, ugakomeza nyine ukabivanga kugeza ubwo ubonye mbese ari uruvange rumeze neza, rusa neza, bimeze nka gutya. Ubwo rero iyo bimaze kunoga neza usuka ahantu bikabanza bigahora, ntabwo ari uguhita usuka mu turahure kuko dushobora guturika, cyangwa se niba hari ikindi kintu nka ya baking tray, ka kantu bashyira bakoreraho gato, nako ushobora kugashyiramo bitewe n'uko ushaka guseriva deseri yawe. Ariko iyi ngiyi kuko nshaka kuyiseriva mu kirahure nyine usuka mu kirahure, urarindira nyine bikabanza bigahora gacya, ntabwo uhita usukamo. Byasigaye rero ndabishyira muri aka kantu ko ku ruhande, hanyuma urarindira kugira ngo ukore kushe ya kabiri. Urarindira bya bindi watetse mbere bikabanza bigafata, ususeho bitari byafata bigahita byivanga.
reka mbere kuko bimeze nyuma byibura yisaha urabona ko ntago bisa nkaho bisukika ntago biri gusukika ubwo noneho ugahita ukora ya process nk'imwe twakoze mbere udupapuro dutanu twa gelatin ugatushyiramo amata ukarindira iminota 5 gelatin kabanzi koroha ugatushyiramo na custard powder kubera ko wamwembe warufashe ntagiriya kusha ya mbere niriwe nshyiramo custard powder ariko custard powder ibihumura bifite umuhumuro mwiza ndetse iranabiryoshya ntigatuma binafata kuko iba ari ifu hanyuma rero ugashyiramo n'isukari ugahita nyine ukora kusha yawe ya kabiri ukongera nyine iyo wamaze kubona byarekuranye kwa kundi naberetse uhita ushyira ku ziko hanyuma ugacanira kugeza ubwo isukari igiye ya gelatin igiye bikabira noneho bikanafata ubona bisa nkaho bifashe ngira ngo muri kubibona uko bigenda bishya bigenda bisa nkaho bifata noneho wabona bimaze kumera neza ugahita ukuramo nk'umuriro ukabitereka ahantu nyine bikabanza bigahora ushobora no kwita nyine uzimya umuriro gusa ntiwirirwe uterura ku mashyiga ukabireka bikabanza bigahora hano iyo ubonye bimaze guhora rero urahita usukaho ukoresheje nyine aka kantu ubona ko gafite umunwa umfasha gusuka ugakoresha igikoresho nyine waba ufite cyagufasha no gukoresha nk'ijage hanyuma ugahita usukaho ugahita usukaho yakusha ya kabiri kugira ngo muri kubibona ko ntago biri kwivanga ibyo nababwiraga ko ugomba kurindira yakusha ya mbere ikuma neza iyo bitarumuka bihita bijya munsi nyine bikivangavanga ariko murabona ko byumutse kubera ko nabihaye umwanya byibura nk'isaha n'igice uramutse ufite frigo ushobora guhita ushyira muri frigo ariko nyine ntagushyiramo bigishyushye cyane urarindira byamara kuba nyine byahoze biri akazu yazi ugatereka ibi birahure muri frigo birushaho nyine gukonja mu gihe gitoya ariko udafite na frigo nk'ubu ngubu ngiye ukundi kubikora nta frigo nashyizemo ni ugutereka gusa ukarindira bigahora bisanzwe hanyuma rero ugahita usuka urabona ko nakusha ya kabiri imeze neza noneho nayo nyine urarindira nayo ikaza gufata uramutse ufite imbuto ushobora guhita udekoraho hejuru nk'ariya mafoto naberetse bwa mbere ni abantu b'inshuti zanjye nari ndi kubitegurira nyine ndekoraho n'imbuto ariko mu gukora ino video ntabwo nari mfite utubuto twiza two kudekoraho nkunda udufureze numvaga ari two nashyiraho ariko sinatubona ndavuga nti ariko nta kibazo ibi birahagije urumva ufite utuntu tw'imbuto wenda n'undi mwembe cyangwa iki bitewe n'amabara ushaka gukora na decoration ushaka gukora ushobora guhita ushyiraho hejuru aka rero ni ka kandi nari nagiye nsuka ku ruhande kuri bya bindi byagiye bisigara nakuraho nakugakuye muri kariya kabolo ni deseri nyine imeze neza ushobora gukata urabona ko ufite ya tray ka kantu nyine batekeramo bashyiriramo amakeke ushobora no gusukamo nyine bigafata forume ushaka hanyuma ukaba wabiseriva gutya ukagenda nyine buri muntu umuhereza agace ke ku isahane niba udashaka kubishyira mu kirahure hanyuma ugahita useriva deseri yawe kugira ngo urabona ko bimeze neza kandi iyi deseri iba iryoshye cyane pe ni uku nguku biba bimeze iyo ukojejemo ikiyiko hanyuma hari n'ubundi buryo nayiteguriye undi muntu nawe w'inshuti yanjye murabona yuko ni uku nguku yari imeze noneho ukagenda nyine wayiteguriye nko mu kintu ukagenda uyarura n'ikiyiko ushyira mu kirahure nyuma hanyuma ukagenda nyine ushyiraho imbuto ushaka hanyuma akako hejuru muri kubona ni shokora y'umweru nagiye nkurishaho icyuma ino kuto yo ku meza hanyuma bikaza bimeze gutya urabona ko biroroshye cyane gutegura iyi deseri ndabashimiye cyane kuba mwakurikiye uko nabikoze nizere ko muzabigerageza hanyuma mukambwira uko mwabibonye mukansangiza ibitekerezo mu mwanya wa comments ndetse mukaba mwanabisangira n'inshuti zanyu hanyuma niba utarakanda subscribe ubikore tujye tubana ndabakunda cyane naho ubutaha bye bye ari kumwe nanjye udahogora Vanessa peace.